bg energy hejuru cyane hejuru cyane on ni yago yagopundade gusa yagoturamukunda ni ukuri yagopfundade imana imuhumugisha cyane njyewe uzikiye intuna mukundi hari indirimbo yigeze kuririmba ndanayikunda cyane ivuga ngo umugambi w'imana asuwe iriya nirimbwe yari irimo ibisobanuro byinshi byinshi ahubwo ntabwo twigiye tukwereka abantu bahise bataka umugambi buriya yashatse kubabwira ko umugambi w'imana imufite ntabwo ari ubu ni muremure cyane nta nubwo ari uw'uyu munsi nta nubwo ari uw'ejo ni uwo kuva kera kivuga kandi ko kuyo tugiye mu ijambo ry'imana rirambwira ngo nakumenya utarabura urusoro mu nda ya nyoko umugambi w'imana rero ntabwo ari uw'ejo bakwikoreka kamere z'ubucakura kamere z'inzangano kamere z'ubugambo kamere z'ubu ukagira icyo bita uwo muntu uvuye ku ndiba y'umutima wabonye ko buriyani bamucukumbuye bamucukumbuye ariko na bari bamucukumbuye yiturije buriyani bamucukumbuye ubu yazanye icyo bita big energy ariko reka mbanze nk'ubwiye kuvuga ngo bacukumbuye buriyani njye nabonye ntacyo bivuze ntacyo bivuze kuko ari uwamucukumbuye ntuza uriya mwana w'umuhungu wazanye amafoto ya buriyani yitwa Fabi Fabi nawe kuba yayazanye ni umubabaro w'ubuzima yicayemo abantu nibagira ubu muntu butarimo uburyarya umuntu wa rimwe ariko ntabwo wamurya arya kabiri buriya umuntu ni mugari buri wese agira kuva kwe buri wese agira ahahise nabushizeho ngo igitabo ni igitabo cy'umuntu ni kigali mbanze mbire buriyane ngo ibyo ntacyo bivuze aho ni ahatambutse n'undi wese afite ahatambutse biga kuri bigiyeniji bigiyeniji rero ibi ngonani ngo turageza aha ngaha yese agomba kuhagera kuko afite mu mutwe buriyani ni umukobwa wirwanyeho ni umukobwa wirwanyeho ni umukobwa witeje imbere ari mu ba mbere hano mu gihugu b'abakobwa buriyani itere imbere ndabasuhuje kandi mbahaye ikaze mwe bwe mwese bakunze bazamuka tv imana ibahe umugisha cyane amahoro y'imana abane namwe cyane cyane uwafunguye ividewo ugiye kuyireba ndabizi kuri bwungu ko ibintu byinshi utari uzi kandi urakuramo ubwenge bwinshi cyane mu tuntu dutandukanye ngira amahirwe yo kuba ndi kumwe na bishopu burijite amen amazina yanjye ni nijeri nk'uko bisanzwe tugiye kubana muri iki kiganiro ariko mbere yuko tugira ibyo tuvuga kugira ngo ibyo tuvuga bigire umumaro n'uzabyumva bizagire icyo bimusigira reka tubanza dusenke buri mwana wa twese nyir'ibihe urera kandi ugakiranuka abantu twese dufite amashyi mw'icyo twakuvugaho kubera ko hatubambiye amahema bugacya naho bakiryamye tuzi ko uburinzi bwawe bukibariho bana natwe mu bihe byose mu izina rya yesu amen amen urakoze cyane mama Bishop iyo ngiriwe amahirwe yo kuba abantu babwire bakande bakande ku kazogera bakande sabusikarayibe banasangize ibiganiro ubundi imana ibaho umugisha twikomereze bigi eneji babwire ko ufite imezodupasaje mezo de pasave ushaka kuruhuka ushaka harimo ibintu byose harimo ibikoresho byose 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 ushaka tuzanabafatira akavidewo tuze tubereke nibwo bizaba ari byiza cyane bahora bambwira ngo isite ariko ijya ugira abakiriya da ariko ntabwo babura no kugumya ku kubukinga dore ko ari no muri samba ubu turi mu gihe cy'abantu basohoka bashaka kwidagadura basohoke ahantu hatandukanye abari hanze muri diyasipora baza mu rwanda batafite badashaka kujya muri hoteli bashaka mezo de pasare zirimo ibikoresho witekera ukarya ibyo ushaka byose ukagira umuzamu ku rugo rwawe umutekano ni wose aho n'isaba ibitanda bishyashya yego ako kantu n'isaba niyo mpamvu nshaka ko tuzabyereka abantu tukajya tubivuga tunabibereka biba byiza cyane yego nari ndimo mvuga nti umubyeyi ni icya mbere hari uko uri umubyeyi hari ukuba noneho warahamagariwe umurimo w'ubutambye ugakurwa muri benshi imana ikagutoranya ikakuzanira ikakwimikira umurimo wayo hari abantu babona uri gusomaho gusa bakagasa nk'aho ni jini ngufu ni amazi dushop ari kunywa cyangwa ari kunywa ngo uve bakunze ibangiye ubu ntanywa kangufu mu gitondo ube uri gusomaho urazi uzi impamvu buriya kunywa amazi kwangiye yesuwe ntago wenda amazi pe no guhatiriza ndahatiriza nyanywa nk'umwe binini byo kwa muganga ariko reka mbwira abantu ngo nubwo ntiyakunde amazi ni meza amazi ni ubuzima ubundi naje gusobanukirwa ko amazi ari umuti cyangwa agatatu kigeze umuntu ni amazi uzi ibintu nabonye by'imiti muri iki gihe amazi siporo yego ni ubuzima harimo abandi bantu bameze nkawe batakunda amazi ariko reka mpamvu ngo bagerageze banayafata ari akazu yaze banashyiramo n'indi munyeya kuko utarwara igifu akayagerageza kuko amazi ni ikintu gikomeye uziko ubushize nabi ni kubigisha imiti ya gakondo ni byiza ni byiza ni kubabwira intusi za makorata kuzi bakiza giripe ariko ndabashimiye abantu barangira ngo twakoresheje ya miti ngo amakara nk'intusi za makorata ni imiti ni imiti ushobora kwifashisha uri mu rugo mu gihe urwaye giripe gahunda wize ugashyiramo birabafasha cyane rero amazi ariho abantu batayakunda nkange pe ariko nkuko ndi nko mu kiganiro nka gutya ngo myasoma gake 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 impamvu nari mbivuze hari ikintu bita haters abanzi abantu banga ibyiza ushobora guha screenshooting iyo foto akavuga ati do hari do nabo basomaho kandi nanjye ntarebe ukuntu wanywa yavuga yavugana ibwishu ako kantu yanywa agakira ngo ndebe azwi nk'akarahure kambere kagiye gushira mu mfataka kabiri kuko ni nka adevali ni ya devali yo kujya mu gitondo nk'u anganaguritse ni umuti ni ubuzima uba ugomba kuyanywa rero ni ukuvuga ngo kugira ngo nyanywe nsuka mu karahure nkasomaho wongera nkareba njya ngo ndahohageze ukizamura iyo jage abantu nizere ko impaka zishize nyine amazi ni umuti ariko abantu kugira tuyashobore benshi bamwe na bamwe biratugora pe yego ariko ngomba kuyanywa n'idefuware amazi ni ubuzima yego nari ndimo ndavuga nk'umubyeyi icyo ni icya mbere imana hari ukuntu yabaremye ibaha gutanga muri muri lifu giva mutanga ubuzima noneho nk'umuntu wahamagawe muri benshi agatoranyirizwa kugabura iby'imana akerezwa uwo murimo ndagira ngo nsobanurire kuri aka kantu maze iminsi nde ko kibaza ubumuntu ubumuntu mu bantu bwagiye he ubwo hari impamvu mbikubajije ndaza kugusomera n'icyatumye nkubaza ubumuntu ubumuntu urambaza ngo bwagiye he bwajyanywe n'ibihe tugezemo ibi bihe timoteo yabibwiwe na paul nteko ni ho ubu bwagiye nta kintu kiri inyuma y'ibyo twahanuriwe n'ijambo paul yabwiraga timoteo niyo mpamvu dore ibihe bizabaho biruhije nibi nibi urukundo rwa benshi ruzakonja kandi ubu muntu buri mu rukundo buryo ubu muntu bubumbiye mu rukundo yego iyo nta rukundo ugira nta bumuntu ni ukuvuga iyo ufite ubumuntu burya n'urukundo burufite rubamo urukundo rubamo imbabazi naje kubona abantu umuntu ashobora kwereka ko afite umuntu muntu n'urukundo ariko akubeshya ikizabwa y'ako akubeshya nyuma ya bya bintu akwerekamo uwo muntu n'urukundo azabigereka w'indi mvugo igihe udahari igihe udahari azabigereka w'indi mvugo kandi yakwereka ngo muntu yakwereka urukundo ngiye nabanye n'umuntu umeze gutyo ari inshuti yange akanyereka uwo muntu akanyereka urukundo akanyereka ko ari besti furande wange w'umudamu ariko mu by'ukuri inyuma yaho inyuma yaho yamvugaga ibindi bitari byo mwene icyo gihe rero ntabwo aba ari uwo muntu aba ari cyo twita iki uburyarya rero yenda ngaruke no kujya orusije ni ukuvuga ngo ubu muntu bwajyanywe n'ibihe twebwe tugeze mu by'igaruka ryahise ariko abantu tutarasobanukiwe aricyo gihe paul yahuguraga timoteyo aramubwira ngo dore bizagenda bityo bizagenda bityo bizagenda ariko arangije amuha konkurijoni aramubwira ngo umva mwana wanjye ntuzamere nk'abo ngabo abameze gutya uyu batera umugongo cyane ni bwo paul yabwiye timoteye gukunda impeya abantu bazaba bakunda impeya bihimbaza bihimbaza urukundo rwa benshi ruzakonja abantu ishyanga rizagura ikindi shyanga ibyo byose ni ibiri muri bibiri rishya paul yabwiraga timoteye aranamubwira ngo kurongora kwa benshi kuzagwira ni ukuvuga amakwe azaba menshi ariko umubano ntabwo uramba umubano nturamba ariko ibyo ni ibihe bigaragaza ya magambo pahuro yabwiraga timoti kandi kondisiyo yo kuvuga ngo ni ibihe bizaranga iminsi y'imperuka ubwo ni bimwe mu bimenyetso ni bimwe mu bimenyetso bizaranga iminsi y'imperuka ariko twibagirwa ko bizamenywa n'abafite mwuka wera ntako kantu niko ndashakaga kumvuka nk'uka wera turareba ariko twese ntitureba bimwe ntabwo bishoboka ntabwo bishoboka hari aya maso ndi kukubonana yo mu biriri hakaba n'andi ibihye turimo birazamo na ya powenti ivuga ngo ubutumwa buzakwira bugere no ku kumpera zise hari nayo mpamvu hariho ya powenti ivuga ngo amatorero ni menshi nayo ari muri ibyo bihe kuko ubutumwa ngo buzagwira bugere ku mpera z’isi ndetse abasaza n'abakecuru bazaruta bazanerekwa ibyo bintu byose urabizi ni iby'iminsi y'imperuka yego hari upfa ikindi ngo nta n'icyo gihe kubera ubukwe buzaba bwije niho uzasanga n'abasaza bongera bagashaka n'abakecuru bakongera bagashaka wajya kubona ukuntu umwana wa cumi n'umunani yarongoye umukecuru w'imyaka mirongo ine n'itanu ibyo ni muri bya biye paha urayabwira ati reka wenda twifashishe bamwe mu bantu bazwi buriya kumenyekana ni ikindi uba uri indorerwamo y'abantu hari umusore bita hakimu ni umwe mu bagabo ni umugabo wa kangahe wa zari zari hasa ni redi bose ni akana k'imyaka makumyabiri n'umwe ku mumama nk'ibyo yari uvuze w'imyaka hafi mirongo itanu na hafi mirongo ine n'itanu ibyo rero iyo ubashije gusoma iryo jambo ntabwo ugomba kubijaginga ahubwo urebera igihe birimo gukorerwamo ugasanga ni gihe ariko ubwo ndavuga ku babashije kuba abizeramana nibo babasha kumenya ngo igihe turimo ni iki ngiki ntibijya bigorana mushumba abantu bajya bavuga imyaka itse jasite numbers ni imibare gusa we ibyo byo igihe tugezemo iyo utangiye kuvuga ngo imyaka si imibare iterambere riragusiga none buri gutangira kumva egisampu ushobora kumva ko utakibashije kubyuka ngo ujye mu kase kubera ndashaje n'ubundi ntacyo nkorera si byo utangira ubundi gusaza kwa mbere ni mu mutwe umutwe wawe icyo wasetinzemo ubundi cyakira iyo setingisi washyizemo si byo bijyana ubimpurize wa mwana w'imyaka cumi n'a wakundanye na wa mugore w'imyaka mirongo itatu n'a birashoboka birashoboka ko ibyo ntabwo byo bijyana ngo n'imyaka ni imibare kuri wa mwana we ari mu myaka yo kudasobanukirwa urugendo atangiye si byo wa wundi urusobanukiwe wa wundi urusobanukiwe we ari muri ya myaka ivuga ngo ni imibare ni imibare we ntacyo bimubwiye kuba akundanya n'uri hasi we we ari muri cya gihe pahuro yanavuzemo kuko we ari muri ya myaka y'ubukecuru bahuriye yasobanuriyemo ko abakecuru bazashaka rero mva ikindi kigeretseho we ari muri mbese igihe kiturimu kirimo gusohoza ibyacyo kikajijisha bari bafite ubwenge mushumba mushumbana atanjye mvuga nk'umubyeyi umujyanama wahamagariwe umurimo reka mbijyane nkusomere ndi gusanga ku iryazo doti komu ifite umutwe w'amagambo ugira uti umubyeyi yatwitse umwana we umunwa amuziza kuzimura ko bariye urukwavu bibye mu karere ka kamonyi umurenge wa wa mu magambo pahure yabwiye timoteo harimo ijambo rivuga ngo umubyeyi azica umwana we n'umwana azica umubyeyi uyu we yamutwitse umunwa noneho rero ntitugaruke yenda tuve muri ibyo bihe ibyo na byo biri mu gihe mu gihe cy'imperuka ibimenyetso by'ibihe ariko noneho ntitugaruke hano muri sosiyete uyu nta mubyeyi bumurimo kuko ibihano umwana yagombye guhabwa ntabwo ari ibyo ngibyo yafashe umupanga arawushyushya akajya akoza ku munwa amategeko aramuhana byanze bikunze aramuhana kuko iryo ni ihohoterwa yakoreye umwana kandi aramuhana ariko ngewe ngaya n'ababyeyi bahana abana baba ari uko babakubita ubundi umwana iyo umukubita ntabwo umwana yumva ahubwo inkonora nazimenyera yego wowe si niwo muvugaho uwo ni ubugome amukorere indabyo koko kera ababyeyi bacu baratubuzaga kuko twabyirutse izi social media zitagihari ubona ko n'isi yahindutse abantu basigaye bikingirana mu nzu bari kuri televiziyo bari kuri telefone twebwe ambiance yacu yari ukugenda ugatera agapira ukajya muri mizi baradukubitaga ariko kubera ugasubirayo urumva inkoni ntihana ntivuna ingeso ntabwo iha ingeso ahubwo ivuna igufwa yego uwundi mubyeyi yagombye kwiga kuganira n'umwana kuganiriza umwana ari siriyasi akamwereka ikintu yakoze ko ari ikintu gifite ikibazo umushumba ikibazo noneho kiri ku mubyeyi ibyo yakoze ubwe ni amakosa ni nka bya bindi bavuga ngo uwibahetse abatozo bo mu mugongo imico yawe nimba itari myiza kuki wumva ko umwana we azagira imico myiza azaba ayivoma kurinde ntaho yayivoma nawe azakura yiba nibyo tugaruka mu twebwe mu basenga twavuga ngo ni karande ntabwo wa umwana yavukiye muri aya maraso ariko niyo kuzakura yo kutiba karande dizi nicyo bita karande abize babafaransa bo baravuga ngo ni biri mu maraso nyine biri mu maraso amaraso ntabwo amazi amaraso ntabwo ari amazi ni ibindi bintu bifite imbaraga amaraso ni ikintu gifite imbaraga amaraso ntabwo uzatora y'umuturanyi aho ugutora ayo mu ni ukuvuga rero ayo maraso yakuriyemo isa umujura ayo maraso yakuriyemo abona iwabo biba bagapfundikira bagahisha bumva akana ko ibintu byose bakoraga kabirebaga nyeruru kwavu yamubonye icyo barukoreye yakibonye warabivuze nta kibazo n'inosa n'inosa ni ino muziranenge kugira ngo atabivuga ariyo yakarande bagomba kubona ngo ntubivuge nubivuga turaguha ahubwo ku tubu icyo barakibagiwe umwana iyo uvuze ngo nubivuga ahubwo bumutumye aragenda akanguha ngo mama yambwiye ngo ntawe ari ngo arare umwana ntibese njye kuryama umuntu naza umubwire ko ntahari umuntu akaba akomanza ati mwire kwa runaka ati mama yambwiye ngo uzi simbivuge araryamye umva umwana ukuntu ari ino sacye ari ino ararengana pe ni umuziranenge cyane uyu rero yakorewe ihohoterwa uyu mubyeyi ntawo umuntu afite nubwo tumusanze mu bihe bigaragaza imperuka ko ni hahandi he amategeko ntari buze kumuhana aramuhana aramuhana nta kuba abari na bibiri yararengagira avanwe ngo ntizabungwe ibitugu byapfa mbabihati nguni niko bibiri bivuga agomba kubihanirwa kuko umwana yahohotewe reka tuve noneho kuba kumenya yesu nk'umwami no mukiza ni kimwe ariko noneho na bwa burere uba umuntu kuba uri umubyeyi kuba watuza umwana kirazira kare nk'ubwire ibyo kumenya yesu no kwinjira mu bumenyi bwo kurera no kubana n'abandi ibyo ni ibintu bibiri bitandukanye hagera inkuru umenya yesu ni uguhinduka ukaba mushya si ibyo n'uburere nabwo ni ubundi abarokore bajya bitiranya ibintu kuko hari abarera badafite yesu kandi bakarera neza si ibyo hari ababana n'abantu kandi badafite yesu bakanabana nabo neza kurenza babandi bari mu nsengero ndetse nge nageze no kubabwira ijambo rimwe ndababwira ngo umuntu yari mu nzu y'imana akorera imana yego amavuta y'imana araza agatwikira kamere ze zose arazitwikira ariko burya iyo agize arya kagwa agasubira hanze nakwereka ko ngewe za kamere zose zifata inkoni zikayobora ugahita ubona ji tuwo yariwe ako kanya ni ukuvuga ngo bwa bwiza bumutwiki bwatwikiriye ya kamere wabwage bwavuyeho niyo mpamvu noneho ngeruka nkabisanisha ni iki n'ubumuntu bw'imibanire bw'imirerere budafite aho buhuriye na kagakiza kuko wa muntu utarigeze amenya yesu cyangwa se utarenigeze iwabo yumva imana ashobora kuvukana ubumuntu akamenya kubana n'abaturanyi neza akamenya kubana n'abantu be mu rugo neza akamenya no gutanga uburere neza hakwiyongeraho yesu yesi yaje we akaza muri rwa rugo cyangwa muri wa muntu atanga icyitwa icyo navuga ngo ni iyobokamana ni iyobokamana atanga mu muryango cyangwa mu nshuti ze bahura ariko ntabwo bihuye no kuba bwaba umuntu bwo mu mutima bwa ya mibanire yo mu mutima yakuye ubundi uburere nyabwo buturuka mu muryango aho burya ujya nubona umuntu atagira uburere ujye umenya ko ntiwabo ntabwo bamuhaye nabo ntabwo bari bafite ubwo mbere rero ntitujye kurambagiza nkatwe turi kubiteganya tuzarebe imiryango turebe ko yareba none se tura abana bacu wibaza ko iyo bakundanye n'abahungu cyangwa n'abakobwa tureba inkomoko ntabwo turebe uwo mwanoje naha byapfiriye reroau bitakirambah um, si. ariko ubundi umubyeyi nkanje unzaniye umuhungu wumva ko oh, ntari burebe icya bukubaze ndakubaza inkomoko ye ntabwo ni mvuga inkomoko ni mvuga inkomoko abantu bazi ko umwenda ngo navuze ngo niwo kwandisha niba umvenda ngo navuze ngo amoko yawe ngo aricyo navuze ariko urabanza ukamenya inkomoko y'umuco yego umuco uburere uburere kuko uriya muco ni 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 niwo mpundo ry'iterambere niwo mpundo w'icyerekezo ariko ntabwo umuntu ashobora kuza gutoragurira umuntu umuhanda ntuzi iyo akomoka ntuzi iyo avuka ntuzi niba bararyaga umuntu umuntu mu bisa aho avuye ngo ajye kuzanira iwabo baraga bacuragura nta byuzi ni iwabo baribaga nta by’uzi ngo uhite uvuga ngo buri munsi amufata irembo ahita agusangiza kuri ya karande yiwabo nyine ubundi karande ni ebyiri naho ukomoka naho ubashatse ariko ko turwana n'ibintu bikomeye umushunga ubundi ugishaka mu muryango banza umenye karande zaranze uwo muryango umenya uko uzajya usenga witandukanye witandukanye na karande z'aho washatse n'aho wavutse ariko ku kijyanye n'umuco niho nakubwiraga umuco iri foko umwana niba agiye gushaka ubanza kumenya umuco w'iwabo niwo mpacingana n'uw'iwanda twe ni ukubanza kwirebera nimba ateye neza ibindi ubundi ibyo nyine mwebwe mureba niba ateye neza niba ateye nk'igisambu niba niba tuzagendana bikagaragara amafoto nk'amwobo niba afite ikofi ngo ayareze iyo avuye kwiga havadi avuye kwiga kiste avuye kwiga butare mudende uravuga uti “wi uyu nguyu afite lisansi akaba ariho umwe mureba ariko tw'ababyeyi ntabwo ari aho tureba kandi buriya lisansi siyo yubaka urugo wapi lisansi ntabwo yubaka ahubaka umuco n'agafaranga se wapi agafaranga ntabwo kubaka no kuri kuyamamagaye ariko reka nk'ubwire no ndetse wa mugani w'ikinyarwanda bajya bavuga ngo ikinaniye ifaranga ubwo rero biba byanze reka rero nk'ubwire ku kijyanye n'urugo rero ntabwo ibyo bikora ahubwo ni ifaranga ukajugunya aho baba bashaka kuvuga yego ni deyiru yego ni icyo ugura ni uguhura n'umuntu runaka ariko kuvuga ngo ikijyanye n'umugabo n'umugore mu nzu ikijyanye n'umugore n'umugabo mu nzu ntabwo biri muri uwo mugani wapi mushobora kuba mufite amafaranga menshi mukadivorosa kubera hari byanze guhura imico yanga guhura ntimubane imyumvire yanga guhura ntimubane ibyo ni ibintu biri simpfo kugira ngo ibintu bibasitinge byanze bikunze ntabwo ushobora gushaka umugore akinjira muri iyi nzu urumva ngo ujye kure usange nda aryengi ikiro cy'umuceri nubwo waba ubifite wagira ubwoba ntabwo ubuta ni ibiki ntabwo butari kose ibi bizanye igitega bimeze neza cyangwa se ugasanga umugore akuraza hanze kwa kuyakuza abona na nyina araza se hanze iyo ni imico y'iwabo kumva ko ariko umugabo bamufata iyo ni imico y'iwabo yakuza abona umugabo nyina amuraza hanze ngo yatinze gutaha ntarare hanze ntabwo uyigeze ndabona ko iyo watinze gutaha bagukingurira mukageraho mu bivuganira wa mwana ntabyumve iwe rero yarabyumvishe abona sarara mu modoka hanze cyangwa hari ayicaye ku muryango niwe usigaye urinda urugo nijoro urumva uwa mwana ageze wo umukobwa ageze iwawe nawe nibyo atangiye gukora iyo mico ntabwo ihura ntabwo ihura rwose icyo gihe muza ku manywa yihangu kandi mufite iki amafaranga icyo gihe amafaranga ntako ya amafaranga ntago ya muri poroburemu z'imibanire mu rugo ntabwo bishoboka atirisite wabisiga ariko ukagenda ukigirira amahoro hari abo najyaga numva bavuga ni mu mihanda ibiri mu mihanda biravugwa nyine ni uko nguko reka twarabizanye ngo hakuririra mu biryo goharirira havadi cyangwa New York n'ahandi na za burosozi ubwo nyine birava n'aho ubona umufungo ni umufungo ariko aho ni ku buzima bw'umuntu ku giti cye ni amahitamo ye iyi utabanje kwivangamo undi muntu uburyo ko kwivangamo undi muntu umugore cyangwa umugabo hari ibintu bigomba gucanguka niyo waba uri havadi niyo waba uri havadi aho ngaho hari ibyo udacanguye hagati yawe n'ayo ngo bigende ku murongo warira kimwe n'uri mu biryogo uko wurira indege karande mururirane nageze ngo isigare inyuma y'umuryango ifate inkoni ikayobora ubu rero i kanombe ukagera ku kibuga cy'amerika karande mwajyane uzwi dati nyikote ntabwo bishoboka hagati nyikote karande iya karande muragendana kandi burereka ngo ubwire iyo muri pasiteri ikajya ikubwira ati hirindukira uyu nahanura ufite karande kiriya gikobwa ni cyiza shati wakibonye ariko ikongore none se uzumve nk'aba pasiteri uzi bajya ku ruhimbi umwanya wo kubwiriza agatukana ntabwo urabi yumva ayo materaniro cyane rwose agatuka ni agacyurirana kavuga amagambo akomeye kavuga amagambo akomeye agacyurirana birya ni uburere bw'iwabo mu muryango ni za karande ziri iwabo yabuze aho ahera nizo ziri kuvuga zirimo kuvuga agira ngo ni imana irimo kuvuga ariko nizo zafashe inkoni burya zirimo kuyobora ku ruhimbi nicyo bita karande buriya bantu ubwabo ubu bantu wabishatse ubwabo bakwimenyera karande zabo none serika urugero waravutse ubona umukobwa w'iwanyu ushaka afite imyaka mikeya aba akaranitse afite mirongo ine sipozi ko bashikiwe bose bagiye bashaka afite mirongo ine utari ufite mirongo ine yashatse afite umwana yabyaye utari ashatse afite umwana yabyaye ntabwo umuryango wigeze ukora ubukwe ngo bambare ivara sibyo ni gutyo gusa ni gutyo yego ni gutyo none wowe abubya uyu munsi wa none batangiye nabo kwinjira muri ibyo bikamaze kuvuga urabashakamo gushaka ari impi abagenda bafite makumyabiri n'umwe ntabwo biri bukundi urabashakamo kuba yenda yenda batangiye kukubana ibirara si byo bari kwitwara nabi ntabwo urimo gutuka wa mwana ariko uramurenganya biraturuka mu gisekuru cyangwa hirya kure ntabwo ari buriya buri arahari ababubanje bo bari barabanje kugenda babyara hari n'abana baba bavuka mu miryango wenda ikomeye ifite ubushobozi bakagaragaza bakamujyana mu kigo bikanga bagafata icyemezo bakamujyana muri rihabu ahantu hose bakajyana ikanga ugasanga umwana yarananiranye ushatse wakwicara ukareba amateka yaranze iwanyu ukareba amateka yaranze iwanyu uzasanga ako kantu karabaye yu njye ko none nawe umwana wabyaye abyariye mu rugo none si ba nyirasenge batatu bane batanu benda babyariye iwabo ariko nyuma baza gushakura bibona ariko babajyanye sibyo uwo mwana wimurenganya kuko ahubwo senga Imana igucira umuzi wo hakurya hariya aho utabasha kwibuka ureba ko aribyo byageze ku ku mwana wawe ku mwana wawe iki kintu cya karande ni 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 birebire ariko se birashoboka ko wayimenya ukayisengera wowe wabashije kuyisobanukirwa kugira ngo utazisanga mu mateka yayo eee ariko kuyisengera ntabwo ari ku isengera uyibanje hejuru ngo uhere kuri wa mwana wawe ufite ujya inyuma ujya inyuma iriya ni ubundi utangirira mu mizi mu mizi none se reka nk'urugero mu by'ukuri twavukiye mu miryango yagiye iraguza yego iterekera ibyo nta wakwirwa bisekana n'imiryango wari umuco gakondo wacu yego si byo mu by'ukuri ababyeyi hari ibintu bajyaga bakora ukumva yenda ngo batangiye imbuto abana babo si byo Abo bana ba nyina bakabikora ubwo ni mvuga ba nyina turaza gusanga ari nk'abanyogokuruza bakura iyo ngiyo ntabwo tutazi ariko byanze bikunze igisekuru kiba kigukurikirana ubundi iyo ujya kuvuga igisekuru twebwe uhera nyabura ku gisekuru cya karindwi nta karindwi eeeh urumva aho kiri kuri kure cyane nubwo ntanahamenya ntago wahamenya ariko nyabura wagombye gusenga uca mbere cya kabiri cya gatatu cya kane cya gatandatu cya karindwi gutyo ugenda uca noneho nuzana n'ibyaho nuzana icyo kwa nyuko n'icyo kwa seho biraba ibisekuru cumi na bine ugiye guhuza ni amaraso yihuje kandi uvukamo ni ukuvuga ngo ibyo bintu bakoze izo mbaraga bakoresheje icyo gihe zizagera no ku mwana wawe reka rero mvuga akantu koroshye nk'urugero ubyaye umwana umwana arakunaniye mu ishuri bati agira uzanye kocingi uzanye wishyuye abarimu biranga ese iwanyu iyo ugiye muri bya bisekuru aba abashije kwiga nyine bakabona masitazi cyangwa lisansi cyangwa imanitse n'ibangayi ku buryo uvuga ngo umwana yarananiranye yarananiranye kandi nawe inkomoko ko ntabizi n'ujya kurubaza gusange n'usange ni se wize na nyina nabwo bigoranye nabwo kandi nabo byaragoranye ni ukuri hari umwuka uri kuri kuri we kuri uwo mwana hari umwuka uri kuri uwo mwana ni ukuvuga abana bacu bakirana n'imbaraga rimwe na rimwe natwe tutazi rimwe na rimwe na batata na ba mama batazi ahubwo zaturutse muri ibyo bisekuru bya kure niyo mpamvu ugomba kuvuga uti ubu ngubu ngiye guca izi karande ntaherere ku mwana ndahera ku muzi wa kure ndandure hari abajya bavuga nyine kugira ngo ikurweho ugomba gutanga ituro runaka ubundi kugira ngo iveho bigenda bite porosesi yo kugira ngo karande icyo ibyo bisekuru cumi na bine ubashe kubirandura winjire mu masezerano mashya kuko harimo n'abandi bibwira ko kwatura yesu nk'umwami n'umukiza bihagije ati iyo ndi muri kirisiti bya kera biba bishize ndi icyaremwe gisya akumva ko karande itamuriho nyamara twagiye tubabona abari mu nzu y'imana abapasiteri aba bishopu karande igenda irandaranda karande ni ngo iyo umaze kwakira Yesu kirisito nk'umukiza wawe bya kera biba birangiye ni isezerano ugeranye na kirisito ko ashobora kubana nawe ashobora kugendana nawe ashobora kukurinda ashobora kugutabara impamvu biba birangiye ni uko ugiye kubimwereka kandi akabikora akabirangiza ariko utabimweretse utabishyizemo imbaraga utabihaye umwanya ngo ubisenge rubisenye birakugendaho ahubwo biragusaba ubimwereka birandure birangire kuko wamaze kumwereka inzira zikikugoye si ko cyategereza ko mbimwereka kandi anabishoboye icyo maze kubona ntacyo ubuntu kiriho ugira ngo se kuba uhaguruka ukajya kugura mituweri si uko uyikeneye none si utagiye kuyigura wibaza ko idahari irahari ariko ntawayinzanira ukeneye kugira ngo ufate urugendo uyishyure bayigushye umuntu wese akeneye gukomanga muri ofisi y'imana akinjira agahabwa serivisi zirahari akabimera serivisi z'ubuntu ziri ku imana aho ugomba kujyayo kuko niyo mpamvu bavuga ngo ni mukomange muzakingurirwa serivisi zirimo imbere ni uko mukomange wowe injira uyifatanya hari ikindi wambaje ngo karande ikurwaho n'amatoro nibyo nabajeje wabimbaje amatoro yarashize karande ntabwo hari ibi n'ibivuga bamwenda barabyumva ukundi ariko mpamenya neza ko bajya muri komenti batubwire banabaze ibibazo tuzagarukaho utanga karande ikurwaho no gusenga sibyo ni wo mugozi wonyine waca karande yo gusenga ariko umuntu wagiye mu bapfumu mu bapfumu aba afite ibyo yajyanyeyo abafite ibintu yatanze mu bapfumu bahora bamureberamo kuko wajyanye amafaranga wajyanye y’imbuto bya bindi byose wajyanye ihene y'ibara rimwe wajyanye inkoko z'ibara rimwe wajyanye ihene z'ibara rimwe wajyanye yo ikintu cyitwa gutya gifatika icyo kintu gifatika rero noneho hari n'akandi kantu mu nshomba kanteye ubwoba baravuga ngo tu gatatu guciraho hari naho njya mbibona nawe urabyumva njya mbibona mu buzima bwawe ku masosho meyidi abaticira hano biriya bintu bakora ubundi ntabwo umuntu yaguhaye n'abakozi b'impanu ziko nababonye we bari guciraho eee biriya ni ikibazo gikomeye cyane naho biriya bintu nta muntu wa ufite ubwenge wese wakakubwiye ngo ngo uciraho uko urimo gutanga urimo gutanga ubuzima bwawe ni urimo gutanga ni wowe ni we witanze ni we witanze burya ni we witanze icyo bapima baragipima nyuma y'ubutunzi bwawe nyuma y'ibyo utunze nawe ubwawe witanzemo niyo mpamvu rero umuntu wagiye mu bapfumu agahagurukana ibintu bye byose si ngombwa ngo azane amaturo ntabwo ari ngombwa ngo azane amaturo niyo yavuga ngo we hari harisembori nawe ikimenyetso ikurakirira ikintu uhariye ahantu none se ntiyajyanye ibifatika najyanye ibingibi mu nzu ya satani ikunda buvuga urujenzange cyangwa inzu y'imana rero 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 abantu babyumve cyangwa babirecye ariko ni uko biba bimeze kandi azizengereje abantu mu gihugu ariko ntabwo ushobora kuba waragiye mu bapfumu kumurika ubutunzi bwawe no kumurika umubiri wawe no kumurika ubuzima bwawe ari nawe umwiririra abantu baciwe indasago mu bapfumu aba yaragiranye igihango naziriya na naziriya mbaraga hakeye icyo bita derivarensi imucangura amaraso ye naho yayatanze hariya hari yatanze amaraso hari abamucage indasabwe yabonye bazicaranye ko hari imiti bashyizemo iriya miti yari iri hariya ahantu hariya batongera hariya kuri ruriya ruhimbi rwabo cya iri ku gicaniro cya satani barangije kurikira gicaniro cya satani bavana ya miti bashyiraho muri wowe muri woso habaho icyo bita kunywa ariko ko ari byo ni kunywa satani yarwaye amaraso ye avanga n'ayawe n'iriya miti ye iriya bafite ibyo bayivugiyeho kugira ngo yitwe kikiza niba ufite ikibazo cy'uko yakugiyemo hakenewe imbaraga n'ubundi derivarence derivarence ivuga kubohoka ntwegwe ni ukubohoka akeneye n'ubundi isengesho ribohoka aya ashaka kuryikorera ashaka kwegera umurusha amavuta ashaka kwegera umurusha izo mpano akamusengera ikintu cya derivarence tuzakizaho by'umwihariko kuko mfite ibibazo byinshi mfite n'ingero nyinshi mfite n'ubuhamya bwinshi nagiye numva ariko tugana ku musozo turagaruka ndagira ngo dusoze ko kuri kimwe twatangiriyeho ugira inama abantu ubu muntu ku mushumba tugana ku musozo ndagira ngo utange inama nk'umukozi w'imana kuri ibi byose twavuze ariko cyane cyane ku cyo twahereyeho ubu umuntu mu bantu bwarakamutse abantu baragambana baragambanira baragambanirana wari inshuti yawe niwe uhinduka umwanzi wawe n'ubundi arakwicisha ubuzima bwawe imyaka yarushigaje kubaho ntabwo iri bwiyongerekuye yirukanisha ku kazi ntabwo umushahara wahembwaga bari we umwongereho inama bunararibonye bwawe mu mbaraga imana yaguhaye tugire inama ko twakwitwara kugira ngo tuzasoze urugendo tutacumbye umwotsi ibi ngibi si biradushuka ariko ni iby'akanya gato pe sinzi nimba abantu bajya babimenya imana iguha umugisha mbere y'uko ntangadivayize kamanze mbahe baze gusoma heremya mirongo ine kane ntego rijyanye n'ayo magambo ya derivarensi twari turimo ibintu byose ni ubushake bw'umuntu kuba yakwikura aho yabonaga bitemeraga indangizere mbabwira ngo ubu umuntu bufite uruhare runini muri sosiyete mu muryango mu gihugu iyo ufite ubu umuntu butuma iterambere rishakaguka iyo ufite ubu umuntu uguhuza n'abantu kandi abantu niwo niwo mutungo wa mbere burya abantu ni umutungo wa mbere imana ishobora kuguha undi mwana iyo yakwishimiye iguha abantu habwi iguha amafaranga hari ibintu abantu bajya bibeshya imana yaguhaye umugisha iguha abantu iyo iguhaye abantu egare yaguhaye ubutunzi kuko ubutunzi buri mu bantu rero iyo ufite ubumuntu umuntu wese akwibonamo uba ufite abantu cyane abantu rero niba bashaka iterambere ntibagire ubumuntu nugira umuntu ukabona abantu ubona ibikorwa byagutse ubona ibitekerezo byagutse ubona ibyo ushaka kubera ko uzajya inama muzakora koperative uzabona na sapoti yawe muzakorana amakoperative muzakorana imishinga muzagana ibitekerezo byubaka abantu nibagire ubu muntu butarimo uburyarya umuntu wa rimwe ariko ntabwo wamuryarya kabiri buri umuntu ni mugari umuntu akozwe mu ubwenge butandukanye butandukanye butari bumwe umuntu akoze mu maso menshi arenze abiri turebesha umuntu kure ashobora kurebesha abiri kurebesha umunani kubera ibikurimo arimo kugryarybbucakura e bakwiye kureka kamere z'ubucakura kamere z'inzangano kamere z'ubugambo kamere zubu, gambo, kamere zubu ukagira icyo bituma umuntu uvuye ku ndiba y'umutima umuntu aragerageza kugira icyo akora ngo yishakire ubuzima ntawe yanduranyijeho babona ateye intambwe agahita bagahita bajya ku mu cupumboro si saa ku pishopu n'ubwo ageze hariya ngo ariko nzi ibyo yakoze isoko ngo nzi ngo kuva kwe kuva kwe buri wese agira ahahise buri wese agira ahahise nta mushozi ngo igitabo ni igitabo cy'umuntu ni kigali umuntu wese agira kuva kwe nta mpamvu yuko umuntu ateye imbere ngo nurangiza ujye kumucukumbura wabonye ko buriyani bamucukumbuye bamucukumbuye ariko nta bari bamucukumbuye yiturije buriyani bamucukumbuye ubu yazanye icyo bita big energy ariko reka mbanze nk'ubwe kuvuga ngo bacukumbuye buriyani njye nabonye ntacyo bivuze kuko ari uwamucukumbuye ntuza uriya mwana w'umuhungu wazanye amafoto ya buriyani yitwa fabie nawe kuba yayazanye ni umubabaro w'ubuzima yicayemo niko ntabibarorumva barakundanye ariko ubu ntabona bakiri kuri reba ebriya ndabona buriyani ari ku rwego rwo hejuru yego rwo hejuru arareba agatekeza muntu bakundanye agasanga ibyo kandi bibaho mu buzima buri wese agira amateka buri wese agira amateka kuba barakundanye buriyani akaba yarazamutse ibyo ntabwo bituma tubirangaraho ngo tuvuge ngo Fabi yavuze ibintu bishobora kuba hari ibintu bitangaje bitumye abantu bumva ari ibintu bidasanzwe byabayeho bari baramwicariye igihe kinini mu minsi ishize reka mbanze mwire buriyani ngo ibyo ntacyo bivuze aho ntahatambutse n'undi wese afite ahatambutse genda kuri bigi enigi bigi enigi rero bigi enigi komeza utere imbere abanzi bariho ariko ntacyo bazatugiramo ntabwo turamenya abanzi yenda urwego twavuga ngo abanzi be oye nta mpamvu oya

kuko niba wabyizanye yabivuze ariko bige enidi bige enidi hejuru cyane hejuru cyane ubu ni iya gopfundade muri iyi minsi nabaye imihanda abaye imihanda baramutarapye ariko iyo bigiye gucecikana iyo bigiye gucecikana nagama akantu nagama akantu akaheza ahita nawe azana akandi gashyashya eee eeeh gusa yago turamukunda ni ukuri yago imana imuha umugisha cyane njyewe uzike intuna mukundeye hari indirimbo yigeze kuririmba ndanayikunda cyane ivuga ngo umugambi suwesho umugambi w'imana na iriya ndirimbo yari irimo ibisobanuro byinshi byinshi ahubwo ntabwo twagiye tubyo abantu bahise bataka umugambi burya yashatse kuvuga ko umugambi w'imana umufite we ntabwo ari ubu ni muremure cyane nta nubwo ari uw'uyu munsi nta nubwo ari uw'ejo ni uwo kuva kera kivuga kandi ko kuyo tugiye mu ijambo ry'imana rirambwira ngo nakumenya utaraba urusoro mu nda ya nyoko umugambi w'imana rero ntabwo ari uw'ejo n'uw'igihe yari ari hehe itabagwe ataraba mu nda ya nyina iyo ntiri mure yatumye nk'undayago ndavuga wa mwana w'umuhungu harimo impano harimo impano nyinshi zo kuririmba na gospo yayi iririmbo no, ya no, bosponikise ni ubutumwa no, bwiza bwiza buhembura hey. bu imitima buhembura abantu abandi nabo bati iryojwe iryawe ntabwo rikwiye urumva aba nibyo nakubwiraga mu gihe utangiye gukora ushaka gutera baragucukumbura baragucukumbura bakacukumbura aho wize bagamenya ko utize bakamenya aho wavukiye amateka kuba yabayemo ushobora kuba amateka adafite karande cyangwa se akagira karande ukaba waraziciye ntibikubuza gutera imbere ntabwo bikuza gutera imbere icyo gitabo cyo kuva nka cyahindidi cyamose urazi ko tuzi igitabo ngo cya cyamose cyo kuva burya buri wese afite icyo bita kuva ye buri wese arayifite nta mpamvu rero kugira ngo ujye muri kuva yanjye ntabwo imbuza kuba nagera aho ngomba kugera uba uhagaze aho uyu munsi hari ahandi wari uri hari ahandi nari ndetse hanze bikunze n'imbere hari ahandi nzagera hari ahandi nanone turacyari mu rugendo turacyari mu rugendo uwarangije urugendo nutagihagaze ku isi rero gore uca umuntu ngo ejo bundi ngo yari atuye aha ngo ari mu nzu imeze irya ngo ejo bundi ngo yakoraga ibi ngo none ngo durageze aha ngaha agomba kuhagera kuko afite mu mutwe buriyani ni umukobwa wirwanyeho ni umukobwa wirwanyeho ni umukobwa witeje imbere ari mu badije mbere hano mu gihugu b'abakobwa buriyani itere imbere nta mutima mu mubiri nta nawe ikigari itere imbere agira n'umutima mwiza afasha n'abantu iyi njyambonane ejo bundi nabonye hari ahantu yagiye gufasha umuntu mu cyaro tera imbere mwana w'imana ntatera imbere ntabwo ubundi amagambo ashiri vuga dusore ubu umwana uba nawe ntatera imbere iyo yazanye imihanda nta kintu bivuze nta kintu bivuze atarararararimba wadusoreza ntacyo reka dusenga imana batwibukire bya bindi gusa turabakunda kuzamuka kwa cumi n'imwe tubikesha ibitekerezo byanyu ni ingenzi muri komenti sheya zanyu ziratunezeze uri kugira neza buri umukozi w'umuhanga turasenze izina ryawe ntirihagarane natwe kandi nturusheho kutwagura no kuturinda kandi nturusheho kuturebera imbere kurenza uko tuhareba kuko ntituhazi kandi urusheho Imana gutanga umugishakure na bugufiya mu izina rya yesu amen amen ibihe byiza mwese